muhaye ikaze na none kuri Bansed Life TV. Bino amwanya mweza mumenyereye twageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwa natwe n'ukuntu mudushyigikira. Uramenye umugore utabasha guha inama ntabwo ari ukeneye mu buzima bwawe. Umugore utabasha kuyobora ntabwo ari ukeneye mu buzima bwawe. Abagabo nawe iyo bageze mu rukundo cyangwa se n'abasore umukobwa yabonye akamubengukwa aramukurura akumba yuko ko byamera kose uwo ngo wari washaka. Mwitondere ibi bintu. Uwo mukobwa wa mugore yaje mu buzima bwawe uratangira ukamuba hafi ugashaka kumenya ubuzima bwe ukwarya ukwabaho ugashaka kumukontrola muri buri kimwe cyose. Ndagutangariza neza yuko umugore batamukontrola. Umugore wese uje mu buzima bwawe ntabwo ari ngombwa yuko ari umugore mubasha kubana bikagenda neza. Umugore utakumva utaha inama ngo azemere ukamubwira ibyiza ibyo yakora ntabyemere uwo ni umugore wo n'umukobwa udakeneye mu buzima bwawe. Ni umugore n'umukobwa uzaza mu buzima bwawe akakubera umusaraba akakubera umutwaro. Ni umugore utagomba kurekera mu buzima bwawe. Nshuti mukundwa wo nkurikiye mugaba musore ugomba kumenya neza yuko uwo mugore azaguha stress ubuzima bwawe bwose. Mu buzima umugore arangwa no kubaha arangwa no kugandukira umugabo akamutega amatwi iyo amukunda ari mu buzima bwe. Rero umugore mwiza azakora icyo azashoboka cyose cyazashobora cyose kugira ngo ugome mu buzima bwe. Ariko naguha ibihe bigoye mu ntangiriro z'ubuzima cyangwa se z'umubano uzamenye ko n'umuntu muzagirana. Iyo ugerageza kumukontrola rero urimo kwibeshya. Uwo mugore iyo kumukontrola icyo azaguha n'uburibwe azakubwira nabi azagusuzugura azajya afugana n'abandi bagabo n'abasore ubireba bikubabaza umutima. Rero ntabwo yakwemera ko umukontrola kubera ko bimubabaza nawe umutima mugahora mushwana buri munsi. Rero uramenye umugore natemera umukobwa natemera gukemura ibibazo mufitanye bituma umukontrola uzamenye neza ko n'umugore ukubwira ngo ntabwo gukeneye mu buzima bwe arakurambirwa byihuse kubera ko nawe stress ufite nawe urayimuha ukamustressa. Rero akaguha ibimenyetso bikubwira ngo umuvire mu buzima ariko ntiwumve nkubibone. Iyo gusuzugura iyo akubwira nabi akakubwira ngo mvira mu buzima. Rero niba udashaka kwiyubaha azakomeza gusuzugura nyine ni ngombwa ngo umureke. Niyo mpamvu uzagumya kumwirukankaho umukontrola awe agusuzugure kugeza igihe uzagirira ubwenge umuvire mu buzima. Iyo nshuti mukundwa uramenye umugore uri mu buzima bwawe mbisubiremo wese nago bivuze yuko mwabana mukagerana kuri. Nuzibona uri mu buzima bw'umugore cyangwa umugore ari mu buzima bwawe ukibona urimo kumukontrola ushaka kumenya aho yagiye ushatse kumenya abo bavugana ushaka kumenya buri kintu cyose kandi ukumva mutima wawe hararibwa ukumva uraremerewe ukumva mu bwonko bwawe burimo burayaga ugiye gusara menya ngo usu umugore wo mu buzima bwawe. Uwo ntabwo ari umugore ukeneye. Hari ibintu byinshi bimudahuje nago rero muri bamwe niba nta kintu muhuje niyo mpamvu uhora na stress kandi iyo stress ufite niyo umuha bigatuma nawe agira uburibwe bw'umutima akagira uburibwe bw'ubwonko none akajya gusuzugura akayakora ibintu byose kugira ngo amuvire mu buzima kugeza igihe uzagira ubwenge uzanamenya ko atakigukeneye ukamuvira mu buzima nyine. Iyo nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza bisubiremo. Abakobwa bose n'abagore bose bari mu buzima bwawe ntabwo bivuze ko bagomba kuguma mu buzima bwawe ntabwo bivuze yuko mugomba kugumana ibivuze ko mugomba kubana iteka. Bana n'umugore cyangwa n'umukobwa ubasha gukora icyo ashoboye cyose iyo bwabaga kugira ngo aguhe ibihe byiza kugira ngo umubere mu buzima kandi nawe akubere mu buzima. Rero inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ese iki kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakire muri comments. Niba mushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyiciro kwana namwe kumwe na dohote w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.